Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve men tabaahum bi ihsani ila yevmiddin ve ba'd. İşimne ikuzoyi ve sizi okurimana Allah subhanahu ve ta'ala amahoro nimigisha bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadi sallallahu aleyhi ve sellem nabiyo n'abamukurikiye n'abazakomeza kumukurikira kugera ku munsi wa nyuma. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaturindira ukwemera tukazageza icyo gihe turi abemera mana. Allahumma amin. Bavandimwe, nk'uko twaganiraga ibiganiro byacu kuva aho twatangiriye, ubu tukaba tugeze ku kimenyetso cya 14 kiranga umunsi w'imperuka, aho bimaze kugaragara bimwe tugenda tuvuga, hari n'igihe tuzavuga ibyo tuzadutegereje bizaza nyuma, ariko uko Allah azasohoje inshallah, buri wese yajya bifatira umwanya, kuko bishobora kuba ari nko kugukopeza kwitegura aho ibihe bizaba bigeze. Nubona bigenda biba, ubwo uzamenye yuko hazasigaye bikeya kugira ngo imperuka ikwegere. Uyu munsi rero ku bubasha bwa Allah turaganira ku kimenyetso cyitwa taqarubul aswaq, kwaguka kw'amasoko mu bucuruzi n'ibindi nk'ibyo ngibyo, aho bishimanyijwe n'imvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam igira iti iva kwa Abi Hurairah radiyallahu anhu, iravuga ngo an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala, ngo imvugo iva kwa Abi Hurairah in Allah subhanahu wa ta'ala mwishimire, ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo la taqumu as-sa'a, ngo ntabwo imperuka izagera cyangwa ntizahagarara, hatta tadhharu al-fitani, hatagaragaye ibigeragezo bikomeye, wayuktharu al-kadhbu, ibinyoma bibe byinshi cyane, wayataqarabu al-aswaq, hanyuma amasoko yaguke cyane atwegere, wayataqarabu az-zaman, n'ibihe bibe bitoya cyane cyangwa ibihe bigabanuke cyane, urwego tukabitekerezagaho. Ibi ngibi birebye usanga ari byo, kubera yuko iyo kera umuntu yakoraga ibyashara byamufataga igihe kirekire cyane kugira ngo ajye ku isoko runaka, ariko uyu munsi biroroshye cyane gukora business ukoze mu buryo bwa online, ugakora isoko n'umuntu mukavugana mutanaziranye mutari mwanabonanaho, ariko ukaba ushobora kodaringa ikintu cyangwa ukagisaba bakakikoherereza nawe ukohereza amafaranga. Bivuga ngo isoko ryabaye rito cyane ku buryo ryagutse ku rwego rukomeye cyane, ku buryo buri wese rimwegereye aba yicaye iwe muri saragahita yodaringa ibintu runaka mu bucuruzi bwe akabizana. Ibi ngibi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabivugaga tekinoloji itaragera ku rwego tuyitekerezaho uyu munsi, aho umuntu ashobora kwicara agakora akodaringa ibintu cyangwa agasaba ibintu by'ubucuruzi n'akohereza amafaranga akoresheje uburyo bw'umuyaga gusa online, bikaba birarangiye nta kibazo. Ibi rero ni mwayimasa asaba yatubwiye uyu munsi, nshobora guhamagaza ikintu mu Bushinwa nkaza kikangeraho ahangaha nkakishyura nanjye nkoresheje online, ubwo bikaba birarangiye nkaba nkoze business mu buryo bworoshye cyane. Ibi rero ni mwayimana sallallahu alayhi wasallam yatubwiraga bitari byagera, ariko uyu munsi wabyumva ntago yakumva bitangaje, mu gihe ababyumvaga icyo gihe bumvaga bitangaje. Ni mwayimana yatubwiraga ko icyo gihe kitazagera, ahubwo hazagaragara amasoko ameze nk'ayo ngayo cyangwa amasoko yagutse cyane yegereye abantu mu buryo bworoshye cyane. Ngo kandi intumwa y'Imana yatubwiye ko imperuka itazagera keretse ko icyo kimenyetso kimara kugera, gute kigomba kuzagaragaraho abantu bazakora ubucuruzi mu buryo buboroheye cyane, bakora uburyo bwo guhererekanya amafaranga n'ibicuruzwa bitabanje kunyura mu nzira nk'izo byanyuragamo kera, ubwo abantu bajyaga mu bucuruzi bagafata ingendo z'igihe kirekire kugenda no kugaruka, ugasanga umuntu byamufasha umwanya muremure cyane kurenga intara n'ibihugu kugira ngo ajye gukora business, ariko uyu munsi biramworoheye cyane kuba yakora business. Noneho rero ibihe nabyo bizatwegera bibe bito cyane. Uyu munsi uricara ukajya kubona ukuntu kimwe kirarangiye, ukabona amezi atanu aratambutse, ukabona umwaka urageze, ejo bundi ugasanga umuntu yashaje, ukibaza uti bimeze bite? Ni taqarubu zamani, ni ibihe byaje vuba cyane. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yatubwira ngo hari igihe kizagera abantu bakajya bareba igihe cyabaye gito cyane, bakubye uzagibona umunsi umeze nk'isaha, isaha imeze nk'isegonda, umunota umeze nk'isegonda, umwaka umeze nk'ukwezi, ukwezi kumeze nk'umunsi.
ibyo ngibyo ni mwayima sallallahu alayhi wasallam abantu batari babona ibihe byihuta nk'uko uyu munsi turimo kubibona wicara uyu munsi gatubona kimwe kirarangiye ukanya gatwa wicara hantu ukabona burije ejo ukabona burakeye gutyo umunsi ku munsi niyo bita taqarubul aswaq wa taqarubu zaman niyo byitwa kwegera abantu amasoko no kwegera abantu ibihe bikoroha cyane niyo mpamvu uzareba umuntu afite imyaka 40 wamureba ukagira ngo afite imyaka nk'ingahe ugasanga ni umuntu ugaragara ko ari muto kandi mu byukuri ashaje kubera yuko igihe we kigenda gitambuka aho wibaza ukuntu iminsi irimo gutambuka bikagushobera bityo rero niko abantu bazagenda bagabanya igihe cyo kubaho cyangwa icyizere cyo kubaho kubera yuko igihe kizaba cyabaye gitoya kuri bo uko batekereza kwako kizaba kirukanka cyane ukajya kubona ukabona umuntu aravumbutse ukabona yakuze ukabona yashaje kawabara imyaka ugasanga mu byukuri ni mike cyane afite ariko kandi nta cyahindutse amasaha akomeza kwa kwakundi iminota kwakundi ariko Allah subhanahu wa ta'ala we nyiribihe washyizeho ibihe afite uko yabigennye mu byukuri umuntu adashobora kurenga cyangwa atavaho bityo rero iyo bavuga ngo twegerewe n'amasoko ni mu buryo butatu uburyo bwa mbere ni suratul ilmu ni ubumenyi buhambaye cyane bima yakunu fiha min aziyada tusiri wa nqusanihi bukoreshwa ni uburyo bwa gihanga cyangwa ni ubumenyi bwagutse cyane cyangwa ni tekinoloji iri ku rwego rwo hejuru hahandi umuntu bimworohera cyane gutangaza ko igiciro cyiyongereye cyangwa cyagabanyutse agavugana n'umuntu uri hantu runaka akodaringa ibintu akoresheje ubwo buryo kwa ku isoko ryatwegereye uburyo bwa kabiri ni suratu siyari mina suqi ila suqi ni uburyo bworoshye none bwo kugira gute bwo kuva ku isoko ukagera kuri indi haba uburyo bwa online cyangwa uburyo bwo gutega nk'indege cyangwa ikintu cyose cyihuta ukaba wagera ku isoko bikoroheye cyane atari kwa kundi abantu bagendaga n'amaguru imyaka n'amezi runaka bajya gukora bajya gushakisha ahantu bakora ibyashara bitandukanye n'uyu munsi ahantu habaye masafa habaye inzira ngufi cyane cyangwa umwanya mutoya cyane kugira ngo umuntu abagezaho ajya gukorera business ye bitamufashe ibyihe birebire n'amezi n'imyaka byamaraga abantu bajya gukora iyo business ahangana ngo rasura sema yatubwiraga bitare byagera tekinoloji y'abantu kugenda nko mu ndege n'ahandi nkaho ngaho nkihutisha abantu kugera aho bajya bagakora business bakagaruka uburyo bwa itatu nanone ni muqarabatu ba'daha ba'di min al-as'al wa iqtida'i ba'd al-ahliha bi ba'd wa ziyadati wa nuqsani wallahu a'lam nanone ikindi kigaragara aha ngaha baragaragaza ku buryo bwa gatatu nanone ari uko amasoko yegeranye cyane ugasanga umuryango ku wundi umuryango ku wundi umuryango ku wundi n'ibiciro byegeranye abantu bose bacururiza ahantu hamwe ugasanga hari ahantu karitsiye nyine y'ubucuruzi abantu bose bari begeranya umwanya ku mwanya amasoko yegeranye buri kanya hose hari iduka aha ngaha arasosa nawe tubwira ntabwo byari byoroshye yuko abantu baba buzuye ahantu hamwe bose bakora business buri wese byamufataga kuva ahantu runaka akajya ahandi runaka ukava ku isoko runaka ukajya ku rindi runaka ariko ushobora guca nk'ahantu mu ikaritsiye ugasanga hari amasoko nk'icumi makumyabiri kandi yegeranye n'ibiciro byose cyangwa bimeze kimwe bivuga ngo rero nawe ni ukwegerana kw'amasoko amwe ku yandi amwe ku yandi Allah subhanahu wa ta'ala niwe muhanga wo kwegerana kw'amasoko cyangwa kwaguka kw'amasoko byavugwaga aha ngaha n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam cyangwa kwegera amasoko n'ahantu ugasanga mu gihe cyacu uyu munsi amasoko yabaye menshi cyane mu duce ahantu turi ugasanga aregeranye ahantu runaka ku buryo uhageze wikanga ukavuga uti ese koko bano bantu bashobora kuba babona abakiriya bose babagurira buri wese agataha nicyo Allah subhanahu wa ta'ala yamugeneye ariko byari bigamijwe aha ngaha ni ukutwereka neza yuko amasoko azaba menshi ariko abantu hakazanaguka cyane kuburyo azatwegera nk'uko tubona uyu munsi umuntu akoresha uburyo bwose bworoshye cyane muri business ye business yigatungana ikamera neza kandi ikaryoha bityo rero Allah subhanahu wa ta'ala intumwa yayo sallallahu alayhi wa sallam bakomeje kutuburira cyane batwereka ibiheko bizagenda bisimburana bizaba bitwereka umunsi imperuka ko uri hafi buri muntu wese kwitekerezaho akajya areba yuko ibyo turiho tuvuga aha ngaha byagiye bigera cyangwa byagiye bisohora ugagahita amenya neza yuko agomba kwitegura yuko ejo bundi n'imperuka yatangira kugaragaza ibimenyetso bikuru byayo bizayiranga ikazaba ariyo byo bizaba bikarundura bizaba bisoza ibindi kugira ngo tugere ku munsi wa nyuma w'ibarura dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko
uko turushaho kugenda tubibona tuzajya turushaho kugenda turushaho kwitwararika ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala kuko bizaba bidukomanyira yuko igihe cyageze bityo rero inshallah buri wese abitekerezeho arebe ngiko ngenda mbibona cyangwa ngiko ngenda mbibabwira ngenda mbona bigenda byegera kutugeraho nkavuga nti tsabe Allah subhanahu wa ta'ala azaduhe ubuzima bwiza kandi turinde gutungurwa nibihe bizaba bidasanzwe ha handi umuntu atazabasha kwicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ngo mubabarire umwanya n'uyu nguyu kibasha kubona ibimenyetso bitoya ho gusaba Allah subhanahu wa ta'ala ukamwinginga wa akhir da'wana عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته